quand soudain, c'est l'explosion. La puissante radiation brûle la couche supérieure de l'atmosphère. ubwo ni ukuvuga ko utazatungurwa nuko imyumbati n'ingano by'ahazaza ushobora kubitera rimwe ubundi ukabyara umwana akarinda agira imyaka 20 ikiriho utarongera gutera indi usarura gusa kandi buri mwaka. Is one of the most recognizable in history. But why are such important images so grainy and hard to see? And we're getting a picture on the TV. You got a good picture, huh? NASA claims it's the result of 1960s technology. Waruzi ko mu myaka miliyoni 65 ishize ikibuye kingana n'urusisiro cyahanutse mu isanzure cyashwanyukiye mu muhora wa Yucatan. Iturika ryari rifite miliyoni 100 za megaton. Mu kwisekura ku butaka cyazamuye amamiliyari y'ibice by'amabuye mu kirere bifukura umuri rw'izuba. Bivugwa ko iriturika ryaje no kwangiza imera byinshi cyane byaba ryo ryateje izimira ry'inyamaswa za dinosaure. Isi irakomeza guhinduka uko bwije nuko bukeye. Igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka. Haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi, byose bikiyongera ku muhazi intambara, kurangira ku isi no kugwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo, kimwe no kutavugwaho rumwe kw'inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro sobanukirwa kuri radio Isango Star 91.5 no kuri wa#isangostar.rwa. Airtel kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Ahantu hose mu isi imijyi iragenda ivuka kandi igakura cyane. Ni igikorwa ndakumirwa. Uyu munsi nibwo imibereho y'ahazaza ku banyamujyi irimo kugenda yishushanya. Twese biratureba. Uyu munsi nta mujyi udafite ikibazo cyaho gutura hadahagije, imihanda yuzuye abantu mu masaha amwe namwe y'umunsi. Abatagira aho barara bari ku mihanda, abadafite ibyo kurya bikwiye. Ikintu kimwe cy'ukuri nuko mu mijyi ikura ku muvuduko munini dutegetswe guhimba uburyo bushya bwo kubaho. Mu duce tumwe tw'imijyi minini mu isi hari ahatuye abantu 50 ku kilometero kare kimwe. Aha buri santimetero kare imwe irabarwa. Mu mihanda waba ugenda n'amaguru cyangwa mu modoka haba hari umubyigano. Abantu babyigana gutya barya ibyo kurya bakuye he? Kubirebana no kurya, uyu munsi abanyamujyi bose batunzwe n'ibyo kurya biva mu cyaro, aho bahinga bakorora bakagemurira abatuye mu mijyi. Umuhinzi ufashe icyemezo cyo kuva mu cyaro akajya gutura mu mujyi, abavuye mu mubare w'abagaburira abanyamujyi akinjira mu mubare w'abakeneye kugaburirwa. Iyi ni imwe mu ngingo igaragaza ubwiyongere bw'abatuye mu mijyi barya badahinga. Imijyi yo mu isi nikomeza kwiyongera ku muvuduko ungana uko ungana, abayituyemo bazatungwa n'iki? Hari umunsi abahinzi bo mu byaro batazashobora guhaza abanyamujyi, bikaba ngombwa ko abo mu mujyi bahinga ibibatunga. Hari ikibazo gikomeye cy'ahantu abanyamujyi bazahinga ibijumba mu gihe badashobora kubona naho buba ku bwiherero. Uyu munsi mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Singapore hari abanyamujyi batunzwe n'ibyo biyejereje rwagati mu mujyi kandi bagasagurira amasoko. Bazamukana itaka hejuru y'ibisenge by'amazu yabo bagateramo ibijumba na za karoti bitunze abantu ibihumbi. Iterambere ryo kubaka amazu agenewe ubuhinzi risa naho ari itegeko mu mijyi y'ahazaza, kuko ko umwana avukiye mu mujyi cyangwa se umunyacyaro agafata icyemezo cyo kwimuka akajya mu mujyi, abashyize itafari ku buzima bukomeye bw'umunyamujyi uzabeshwaho no kujya guhaha mu cyaro. I New York, Professeur Dickson Depomier, umwarimu w'ubumenyi bw'ibidukikije muri kaminuza ya Columbia, amaze imyaka 20 ashakisha uko abanyamujyi bazajya bihingira ibiribwa byabo. Bahinze mu miturirwa yagenewe guhingwamo, bagahinga ibiribwa batabihinze mu itaka kandi bikera. Niwe wavumbuye ubu buryo bw'ubuhinzi. Ibiri muri iki kiganiro ni bimwe mu bigize ubushakashatsi bwe. Nitwa Ismael Mwanafunzi. Iki kiganiro kirimo uruhare rwa Airtel. Airtel kuko u Rwanda rukwiye ibyiza.
ku nshuro ya mbere mu mateka y'umuntu 1/2 cy'abatuye isi baba mu mujyi. Mu myaka 50 imijyi izaba icumbikiye 70% by'ikiremwa muntu. Iki gihe imijyi izaba ifite inda miliyari 7 zo kugaburira kandi gakuraho ikibazo cy'ibyo kurya kiri mu isi uyu munsi. Nubwo imijyi idasiba gusaba ibyo kurya byinshi, yo ntabwo isiba gukura. Irakomeza gukamya ibigega byo mu byaro kandi kohereza ibyotsi n'imyanda mu kirere. Kubera iyi myitwarire, imijyi uyu munsi nibo baryi bakomeye isi yacumbikiye kuva yabaho. Imibereho y'imijyi n'abayituye uyu munsi maze ibinyagihumbi irasa n'iri mu bihe byayo bya nyuma. Byaba bisa bite ubuhinzi bwahariwe abanyacyaro bwimuriwe mu mijyi? Iki gitekerezo cyamaze imyaka myinshi mu nzira, ariko kirasa n'ikirimo kuyisoza. Mu malaboratoire hirya no hino mu isi, abashakashatsi bahora barwana n'uburyo twakura umusaruro mwinshi mu buhinzi kandi mu bihe byose nta kureba impeshyi n'itumba, kandi bigakorwa mu gihe kirekire kugira ngo ubuhinzi bushobore kugaburira 3/4 by'ikiremwa muntu. Umusaruro uhagije niryo sezerano uyu munsi ritangwa n'abavumbuye imiturirwa y'ubuhinzi, les fermes verticales. Nta gushidikanya kubayemo, ibyo turya byose uyu munsi biva mu cyaro. Imirimo mu biturage ni inganda za rutura zidukorera ibyo kurya. Muri iki kinyejana nibwo ubuhinzi bwagize iterambere ritigeze kubaho. Guhingisha amamashini, gukoresha amafumbire agezweho n'imiti yica udukoko. Dutegetswe kweza byinshi mu gihe gito kandi bitaduhenze. Ariko ibi ntabwo dushobora kubikora ubuziraherezo ku mutungo kamere w'ubutaka wamaze kunanirwa, ndetse n'ubwinshi bwacu uragenda unanirwa kubwihanganira. Il y a beaucoup de gens qui vous diront avec force que les choses peuvent... Hari abantu benshi bazakubwira bakomeje ko ibintu bishobora gukomeza gutya kuko ari ibisanzwe, ariko bizaterwa n'igisobanuro cyo kuba ibintu bisanzwe. Ibi naho bigeze, ijambo ryo kuvuga ko ibintu bisanzwe ntabwo ari ryiza na gato. Bizarangira tumaze ibyo kurya, kandi ibyo kurya nibishira imijyi izarekeraho kubaho. Bishobora kuzaba i Paris, i Londres, i New York cyangwa Chicago. Iyi mijyi ibaye minini ntishobore guhaza abayituye, imibereho yari isanzwe irasenyuka. Alors le système s'effondre. Ni Professeur Dickson Depomier, umwarimu w'ubumenyi bw'ibidukikije muri kaminuza ya Columbia, umaze imyaka myinshi ashaka uko yakemura ikibazo cy'ubutaka buke bwo guhingaho. Hagomba kugira igihinduka mu buryo bwo gushaka ibyo kurya kuri uyu mubumbe. Buri segonda toni 40 z'ibyo kurya mu isi zishyirwa mu ngarane. 1/3 cy'umusaruro w'ubuhinzi wo ku isi kiborera mu mayira bigemuwe mu mijyi. Ikibazo ntabwo kikiri ukweza byinshi, ahubwo ikibazo ni ukweza neza. Professeur Yong Qilu ni umwarimu muri kaminuza ya Tongji i Shanghai mu Bushinwa. En réalité, la production agricole mondiale est supérieure à la consommation. Mu by'ukuri umusaruro w'ubuhinzi mu isi ni mwinshi kurusha abakeneye kurya. Kubera iki hakiri abantu batarya ngo bahage rero? Hari impamvu ebyiri. Iya mbere ni uko umusaruro w'ubuhinzi udasaranganyijwe mu buryo bungana. Mu bice bimwe na bimwe hari umusaruro mwinshi, ahandi hari umusaruro udahagije abahatuye. Haracyari abaturage bishwe n'inzara mu isi. Impamvu ya kabiri ni ukwangiza. Mu gihugu kinini nk'Ubushinwa, iyangirizwa ry'ibiribwa riri ku rugero runini. Ni gute rero hakemurwa ibyo bibazo kandi umusaruro ku isi ugasaranganwa? Ubuhinzi bukorewe mu mijyi nicyo gisubizo cyiza kuri ibyo bibazo bibiri. L'agriculture urbaine est une solution stratégique à ces deux problèmes. Mu kubaka imijyi no guhimba ubuzima bugezweho, abantu bitandukanije n'isi kamere. Uyu munsi twamaze kumenya ingaruka z'uko kwitandukanya n'isi kamere. Mu isi iri kamere, ubundi twagombaga kwibera mu mashyamba, tugatungwa n'ibyimejeje bitari gupfa gushira kuko nta kintu cyari kubaho cyangiza ikirere, ngo ibihe bihinduke ubutaka bwangirike butwime umusaruro. Uyu munsi kuba mu isi igezweho itari kamere biteza ibibazo byinshi mu gutwara ibiribwa bijyanwa mu mijyi, byanduza umwuka, byanduza amazi, byangiza ubutaka. Ibi bizakemurwa no kuzana ubuhinzi mu mujyi, kuko umuntu yiyemeje kubaho mu buryo yihimbiye ategetswe kwitandukanya burundu n'isi kamere. Mu isi hose, igitekerezo cyo gutangiza ubuhinzi mu mijyi gishishikaje cyane abashinzwe gufata ibyemezo. Barashaka kuzana ibiribwa hafi y'abaryi. Gusa guhinga kuri za beto na kaburimbo bisa n'ibidashoboka. I Montreal muri Canada,
niho hatangijwe ubuhinzi bwo mu mijyi rwagati hejuru y'ibisenge by'amazu. Ikigo cyitwa Lufa cyatangije gukora imirima hejuru y'ibisenge by'amazu, gusa ni amazu adasakaje amabati cyangwa amategura, ahubwo ni imiturirwa ifite beton hejuru. Kuva mu 2011 ubwo iyi mirima yo ku gisenge cy'amazu yatangizwaga, ntabwo ari igitekerezo cyagumye muri Canada gusa. Mu mijyi minini myinshi yo mu isi, abahinzi ba kijyambere barisuganya ngo babone uko bahinga mu mijyi. Usibye ibura ry'umusaruro uhagije uturuka mu byaro kubera ubwiyongere bw'abanyamujyi, hari no kuba abanyamujyi bakeneye ibiribwa bishya bikiva mu mirima, cyane cyane muri Amerika y'Amajyaruguru no mu Burayi. New York uyu munsi iri mu mijyi yitabiriye cyane ubuhinzi bwo ku bisenge by'amazu. Uyu munsi abubatsi bakomeye bariga ku mbata z'amazu y'imiturirwa agenewe ubuhinzi. Akahoze ari agace k'inganda ka Brooklyn muri New York niho hari imirima minini y'imboga zihinzwe ku bisenge by'amazu. Brooklyn mu kinyejana cya 19 hari igishanga. Nyuma y'imyaka myinshi iki gishanga gikuweho n'inganda, ubuhinzi bwarahagarutse ariko buza bukorerwa ku bisenge by'amazu. Blake Turasek ni umunyamerika ukora imbata z'amazu. Uyu munsi ntabwo akora imbata z'amazu yo guturamo, ahubwo akora amazu yo guhingamo. Les fermes sur les toits sont... Imirima yo ku bisenge by'amazu ni intambwe ya mbere yerekeza mu buhinzi bwo mu miturirwa. Ni ubuhinzi bwo mu mijyi bukemura ikibazo cy'umusaruro uzanywe n'abanyamujyi. Ni ugufata ubuhinzi gakondo bwo mu murima ukabujyana ku bisenge by'amazu. Ibyo bikemura ikibazo cy'intera ibiribwa byaturukagaho, ariko intambwe ikurikiyeho ni ugushyiraho uburyo bwo gusarura byinshi. Développer des systèmes de production à grande échelle. Guhinga mu muturirwa bikorwa biti. Nta muntu n'umwe wari warigeze atekereza ko imijyi ishobora kwezi bizatunga miliyaridi 7 z'abanyamujyi mu 2050. Nta n'umwe kugeza igihe Dickson Depomier, umwarimu w'ubumenyi bw'ibidukikije muri kaminuza ya Columbia, agize igitekerezo cy'abahanga. Uyu yifashishije abanyeshuri yigishaga, azana igitekerezo cy'uko abantu bashobora kurekeraho guhinga ku bisenge by'amazu aho bari bategetswe kuzamura itaka hejuru y'inzu bagateramo imyaka, ahubwo noneho bagahinga mu mazu aho ibihingwa bishobora no kwera bidatewe mu butaka. Si vous prenez une ferme qui est horizontale et que vous la ufashe umurima wo ku butaka utambitse ukawuhindura umuturirwa ugizwe n'uturima twinshi tugerekeranye, ibyo mbyita ubuhinzi bwerekeza mu kirere. Hegitari imwe y'ibihingwa bihinzwe mu mazu ingana na hegitari 10 z'ibihingwa bihinze ku musozi. Ni ukuvuga ko wegeranya uturima uhinga ahantu hegeranye imbere mu miturirwa. optimiser l'efficacité en cultivant dans des espaces clos à l'intérieur de ces grandes structures. Amagorofa azahingwamo agomba kuzaba akoze nk'ama-etagere bazajya bazana itaka bagashyiramo, ubundi bagateramo ibihingwa, ariko bagashyiramo itaka iyo ari amagorofa make nk'abiri cyangwa 3, kuko hari ubundi buryo bwo gutera ibihingwa muri aya ma-etagere bitabaye ngombwa ko hakoreshwa itaka, kuko itaka riremera rikaba ritatuma hubakwa imiturirwa miremire cyane. Uyu munsi hakenewe ubuso bungana na Amerika y'Amajyepfo kugira ngo weze ibiribwa bihagije miliyari 7 z'abantu. Haramutse hakoreshejwe gahunda yo guhinga mu miturirwa mu mijyi, abantu bakoresha 1/10 cy'ubu buso, 1/10. Kuva kera tuzi kubaka imiturirwa yo kubamo no gukoreramo mu mijyi. Uku ni uguhimba ubundi buzima bw'ubuhinzi nk'uko twahimbye ubundi buzima bwo kubaho mu mijyi. Mu 2005, nyuma y'imyaka 3 y'ubushakashatsi, igitekerezo cyo gukora ubuhinzi bushya bwo mu mijyi cyari kimaze gukura. Nibwo hasohotse bwa mbere imbata y'umuturirwa wagenewe guhingwamo. Ni imbata yakozwe n'umunyamerika Chris Jacob. Ni umuturirwa usanzwe ufite ibikuta by'ibirahuri ku buryo urebamo imbere ukabonamo ibimera. Mu 2007 iki gishushanyo cyagaragaye bwa mbere muri New York Magazine. Uyu munsi uwazanye ubu buryo bwo guhinga, Professeur Dickson Depomier, atumirwa hirya no hino ku isi kugira ngo ajye kubwiriza ubutumwa bwiza bwo guhinga mu mijyi, mu miturirwa. Umuturirwa wa mbere muremure ugenewe ubuhinzi ugiye kubakwa mu mujyi wa Chicago, washushanyijwe na Blake Turasek. Uzaba ufite amagorofa 120 azaterwamo ibiribwa. Uzaba ufite uburebure bwa metero 150 bwo kujya hejuru. Aha ntabwo hazakoreshwa itaka ryo guteramo inyanya rizazamurwa mu igorofa y'120. Uburemere bw'iri taka ntabwo bwatuma umuturirwa umara iminsi. Ubusanzwe iyo duteye ibihingwa dukoresha itaka, ariko teknoloji ikoreshwa mu guhinga mu miturirwa ni ukugaburira igihingwa amazi arimo iby'igihingwa gishobora kubona no mu butaka n'ubundi.
igihingwa bagitera mu bintu bitaremereye nk'ibarizo cyangwa se ibishingwe kugira ngo imizi yacyo ibone aho ifata, ariko kikagaburirwa amazi arimo ibitunga igihingwa bingana n'ibiba mu butaka binyuzwa mu itiyo. Iyi tekinike abagronome bayita hydroponie. Ni uburyo buzwi mu myaka mike ishize, ariko Dickson Depomier avuga ko ari uburyo bwahozeho kuva kera. Le tout premier jardin hydroponique que je connais. Ubusitani bwa mbere bwagaburirwaga amazi namenye ni ubusitani bwo mu kirere bwa Babylone. Hashize igihe kinini cyane, ntabwo ndi mukuru cyane ngo mbyibuke neza. Byari nk'igitangaza kubona ibimera bikura nta butaka biriho. Biranashoboka ko ibimera byose bizi gukora ibyo bintu. Ni ikibazo cyo kubiha amahirwe gusa. Peut-être que toutes les plantes savent faire ça. Il suffit de leur en donner la possibilité. Guhinga ibimera hadakoreshejwe itaka ntabwo mu bigaragara byarangiranye n'uyu mujyi wa Babylone. Mu myaka ya za 80, ikigo gikomeye cy'Abanyamerika cyateye uburo mu bidobo hadakoreshejwe itaka na rike kandi burera. Usibye ko ibi bitabereye ku isi, kuko icyo kigo gikomeye cy'Abanyamerika ari NASA, ikigo cya gisivile gikora ubushakashatsi mu isanzure. Iki kigo cy'Abanyamerika cyiyemeje gukoresha uburyo bwo gukuza ibimera hatifashishijwe itaka cyangwa se hydroponie mu kuzagaburira abantu bazajya kwiturira kuri Mars. Abazajya kuri Mars nabo bazajya bahinga mu byuma byiswe chambre hydroponique. Amazi asimbura itaka mu gukuza ibimera ashyirwamo ibigize ubutaka byose biba byakozwe n'abahanga mu bimera babikuye mu butaka. Ubu buryo bwo gukuza ibimera hatifashishijwe itaka burasa n'uburimo kureshya inganda z'ubuhinzi uyu munsi. Imirima y'imboga ziteye mu tuzu tw'ibirahure ahatari itaka irasa n'imaze gukoroniza ibisenge by'amazu ya New York muri gahunda yo kweza imyaka rwagati mu mujyi ahatari ku butaka kandi ntihabe ku buso bunini. Ubu bwoko bw'ubuhinzi bwerekana ko uramutse ubonye uburyo umanika ikimera ahantu mu kirere maze ukabasha kukigaburira amazi yabugenewe arimo ibiribwa by'ikimera uyanyujije nko mu itiyo, nta kabuza icyo kimera cyakwera ku rwego wifuza. Ubu buryo bwo gukuza ibihingwa ahatari mu itaka bukoresha 10% by'amazi akoreshwa n'ibihingwa bisanzwe byo ku butaka. Kate Ahern ni umwe mu bita ku bihingwa bihinze mu buryo bwa hydroponie muri New York. L'hydroponie c'est merveilleux. Hydroponie ni nziza cyane kuko uba ushobora kurundanya ibihingwa byinshi ahantu hato cyane. Dushobora kuronka umwimbu ungana na toni 50 ku mwaka kuri metero kare 500 dufise ngaha. Ubu buryo bukorwa hapimwa igipimo c'ivyankenerwa ku kimera iki canke kiriya. Pour une culture spécifique. Bumwe mu buryo bwo guhinga gutya ni ugutera ibihingwa ku murongo ku bihombo by'icyuma binini, munsi yabyo hakaba hari amazi akungahaye ku biribwa byagenewe igihingwa. Aya mazi azamuka mu mupira cyangwa se amatiyo yerekeza muri cya gihombo giteyeho ibyo bihingwa. Buri gihingwa gifata ibyo gikeneye muri ayo mazi bitewe n'uko kingana. Aya mazi ntabwo barimo ibitunga igihingwa ubusanzwe biva mu butaka gusa, kuko haba harimo n'imiti ishobora kwica udukoko ndetse n'amafumbire. Aha hakoreshwa ikoranabuhanga rikomeye ku buryo buri gihingwa gikurikiranwa buri munsi mu mikurire yacyo, harebwa niba ibyo gihabwa bikwiye koko, ndetse buri munota hakurikiranwa imikurire yacyo hakoreshejwe ikoranabuhanga. Buri munsi habaho gusimburana ko gufunga no gufungura ibisenge by'inyubako zitewemo ibi bihingwa. Habaho kubiha urumuri cyangwa se kubishyira mu mwijima ku buryo igihingwa cyitabwaho mu buryo buhoraho. Ibi biha igihingwa gukura inshuro 15 kurusha igihingwa cyo mu murima usanzwe. Ubundi buryo bushobora gukoreshwa mu kurwanya udukoko dushobora kurya igihingwa, aho gushyiraho imiti yica udukoko yangiza umwuka n'amazi, hashobora gukoreshwa udukoko turya utundi dukoko twona imyaka. Udukoko tuzwi mu gukora aka kazi twitwa coccinelle. Hari udukoko tuturira imyaka ku buryo ntacyo dusarura, hakaba utundi dukoko nka coccinelle turya udukoko tuturira imyaka. Uburinzi bw'imyaka budafite ingaruka n'imwe ku kirere no ku muhinzi. Imboga zisarurwa hano ziba ari nziza cyane kuko nta miti yakozwe n'abantu ifite ubushobozi bw'uburozi iba yarazigiyeho. Uyu munsi nta hantu na hamwe ku isi baratangira guhinga mu miturirwa miremire, kuko baracyahinga ku bisenge by'amazu no mu mazu asanzwe y'igorofa imwe cyangwa abiri. Ibi ntabwo bibuza abakora imbata z'amazu uyu munsi kuba barimo gukora imbata z'imiturirwa ikabakaba ku bicu izubakwa mu mijyi minini, ahazahingwa amahegitare n'amahegitare y'imboga n'ibinyampeke rwagati mu mijyi.
ntabwo abantu bazongera kujya kwikorera ibiribwa mu ntara babizana mu mijyi, ahubwo ibyahinzwe muri etaje y'100 bizajya bisarurwa maze ako kanya bimanurwe kugurishwa ku isoko hasi. Intego ihari ni ugusaranganya ubutaka, kuko niba batubwira kubaka imiturirwa kugira ngo tuba ahantu hato turi benshi, hagomba no kubaho uburyo bwo guhinga hato kandi tukeza byinshi. Mu myaka ya za 2030 mu mijyi yacu hazaba hari imiturirwa ikabakaba ku bicu yo guturamo, ku ruhande hari undi muturirwa wo guhingamo. Ibintu byose bizakorerwa hamwe. I Londres, i New York, i Paris, i Zagreb, bose bashishikajwe n'ubuhinzi buzakorerwa mu mijyi kandi mu mazu. Bwana Vincent Calebo ni umwe mu bantu bakora imbata z'amazu mu Bufaransa. À partir de des pommiers, on a voulu réinventer les scénarios de demain en utilisant les sciences contemporaines pour essayer de motiver et de faire pétiller la créativité. Uhereye ku bitekerezo bya des pommiers, abakora imbata z'amazu batangiye gutekereza isura y'ahazaza, bakoresheje ubumenyi bwa kera mu kugerageza kunoza ubuhanga bwa buri wese. Birakenewe cyane kongera uburyo bwo gutunganya ubuzima hakoreshejwe imigirire isanzwe, hanakoreshejwe gusimburana kw'ibihe by'ihinga. Kuva icyo gihe mu bihugu bitera imbere, haba muri Aziya y'Epfo, iy'Iburasirazuba, muri Afurika y'Amajyaruguru, muri Amerika y'Epfo, hose hari ubushake bukomeye bw'imirima yo mu miturirwa hagamijwe kurondereza ubutaka. Ikindi ni ikibazo cy'imijyi imeze nk'ibihugu nka Singapore, Monaco, Luxembourg. Ibi bihugu bishobora kuzaba ibya mbere mu kubaka imiturirwa yo guhingwamo ejo hazaza. Limité dans leur territoire, qui sont dépendants des pays voisins. Ces pays seront peut-être les premiers à construire les fermes verticales de demain. Singapore. Hano imirimo yo mu miturirwa ntabwo ari ikibazo, ahubwo ni igisubizo. Iki kirwa ntabwo gishobora guharira 2% by'ubutaka bwacyo ubuhinzi bwo guhaza abaturage bacyo barenga 5 miliyoni. Uyu munsi iki gihugu gihahira byinshi mu biribwa byacyo mu mahanga. Yam Tanga n'umushoramari muri Singapore. Vous savez, Singapour est un tout petit pays. Nous n'avons pas beaucoup de terre pour les cultures. Singapore ni igihugu gito cyane, ntabwo dufite ubutaka buhagije bwo guhingaho. Iyo tugiye guhaha imboga mu bihugu duturanye nk'urugero muri Malaysia, zigira inaha nyuma y'amasaha 28. Muri Thailand bifata iminsi 3, muri Indonesia bifata nk'icyumweru. Itekereza uko bigenda ku bintu byoroshye nk'imboga. Kugura imboga mu mahanga ni imbogamizi rimwe na rimwe kuri twe. Mu bihugu nka Singapore, ahatari ubutaka nko mu Faransa, muri Amerika cyangwa mu Burayi, ari ukuyoboka ubuhinzi bw'ikoranabuhanga butwara ahantu hato cyane ariko bushobora gutanga umusaruro munini. La seule manière, c'est de se tourner vers des fermes high-tech qui occupent très peu de surface, mais qui sont capables de produire beaucoup plus. Uyu munsi abiga imishinga y'igihe kirambye n'abashoramari bararwana no kurondereza umutungo kamere w'ingume muri iki gihugu. Ubutaka uturima bafite bahingamo imboga n'utwo ku bisenge by'amazu no mu mazu mato mato, ariko abategetsi b'iki gihugu barashaka kujya kure cyane kandi batangiye kubigeraho. Mu kwezi kwa 10 mu 2012 umushoramari Jack Eng yakoze umurima wo mu nzu wa mbere ukoranye ikoranabuhanga rihambaye mu isi. Inyubako ye irimo ibimeze nk'ama etagere yo mu masupermarché cyangwa se mu maduka. Hateyemo imboga nyinshi, ariko ayo ma etagere akoranye ikoranabuhanga ry'iminyururu rituma adahora hamwe, ahubwo ahora anyuranyuranamo ku muvuduko muto, ku buryo buri gihingwa kigenda kibona urumuri mu gihe runaka mu buryo bwo gusimburana bitewe n'uko bihinzwe mu buryo bw'ingerekerane kandi bitendetse mu kirere. Ntabwo ama etagere ashinzwe ku butaka. Igihingwa gihinze ku butaka mu buryo bwa gakondo kiba gikeneye ibiro 4 by'amazi kugira ngo gitange ikiro kimwe cy'imboga. Mu buryo twe dukoresha dukenera ibiro 12 by'amazi ku kiro kimwe cy'imboga. Kubera ibyo dushobora kunguka amafaranga. Grâce à ça, nous pouvons gagner de l'argent. Aya ni amazi menshi kuri buri kiro cy'imboga, ariko amazi bakoresha ntaho ajya. Buri gihingwa kiyakoreshaho, ntabwo akoreshwa ngo ahita ashira. Inyubako Jack Eng ahingamo ifite uburebure bwa metero 10 zo kujya hejuru. Iki ni ikimenyetso cy'uko bishoboka kubaka umuturirwa muremure cyane wo guhingamo. Imboga sarura zikundwa na benshi muri iki gihugu kuko basa n'abarambiwe kurya imboga zishaje zituruka mu bihugu by'amahanga. Niba ubu buryo bwarashobotse muri Singapore, abantu bakeza imboga nyinshi mu mazu aho badahinga ku butaka, ntibakenera ifumbire n'inyongera musaruro, nuko banafashwa n'izuba kuko ibihingwa bikeneye urumuri. Mu bihugu byo mu majyaruguru y'isi aho babona izuba bigoranye, nabo babonye uburyo bwabo bwo kubonera ibihingwa byabo urumuri rutari urw'izuba, ahubwo urumuri rwakozwe n'umuntu
les diodes electroluminescentes LED. Niba ujya ubona udutara bakoresha nk'imitako twaka amabara menshi dukunze kuba turi ku migozi, kenshi dukoreshwa ku biti no ku birugu bya Noheli, nizo diode electroluminescente. Aya ni amatara ashyirwa mu bihingwa bidashobora kubona izuba maze agakora akazi nk'aho izuba n'ubundi riva. Aya ni n'amatara yitezweho kuzakemura ikibazo cy'amashanyarazi mu isi, kuko kuva mu 2020 turiya dutara tuzakemura 70% by'ibibazo by'amashanyarazi mu isi. Turiya dutara ni twiza ku bimera bitabona izuba, kuko ubushyuhe dusohora budashobora gutwika igihingwa. Ufite turiya dutara mu murima wawe wo mu nzu, nta kibazo ushobora kugira cyo guhindagurika kw'ibihe by'ihinga. Igihingwa cyagenwe guhingwa mu mpeshyi uba ushobora no kugihinga mu itumba. Marc Delisene ni umuholandi w'impuguke cyane mu buhinzi bugezweho. Normalement, le printemps est une période de pousse rapide pour aller de la graine à un plant de... Urugaryi ni igihe cyo gukura mu buryo bwihuse ku bihingwa. Mu minsi 30 igihingwa gishobora kuva ku rubuto kikaba kigize santimetero 30. Mu gihe mu itumba hanze hari urumuri ruke, igihingwa gikoresha iminsi 100 kugira ngo kingane uko. Mu mazu y'ibihingwa akoreshwamo amatara ya LED, igihingwa gikura nko mu rugaryi mu minsi 30. Bise naho urugaryi ari umwaka wose. Ku zuba ryo mu rugaryi abantu baba bishimye, no ku bihingwa nuko. Au soleil, au printemps, on se sent heureux. C'est pareil pour une plante. Ibihingwa bihinzwe muri ubu buryo biba biteye ku bimeze nk'udutanda, ariko bikoreshejwe ikoranabuhanga ku buryo ushobora kongera cyangwa se kugabanya urumuri no kuruhindurira amabara. Bivuze ko ushobora kongerera igihingwa umuvuduko wo gukura. Ukanda buto yonyine igihingwa ukaba ugishyize mu mpeshyi cyangwa mu itumba bitewe n'uko ubishaka. Tom Duek ni umushakashatsi wa kaminuza ya Wageningen mu Buholandi. Nous utilisons différentes couleurs de lumière et nous cherchons à créer une recette lumineuse. Dukoresha amabara atandukanye y'urumuri mu rwego rwo gushaka umusaruro usa neza. Dushaka uburyo duha ibihingwa urumuri mu buryo bukwiye kugira ngo tubikuze uko tubyifuza. Nk'urugero, urumuri rw'ubururu rutuma ikimera kigira uburebure buto, urumuri rw'umutuku rutuma gikurura cyane ibigitunga, hanyuma urumuri rwa infrarouge rwo rugatuma igihimba n'amababi by'igihingwa bikura. Iyo ayo mabara yose yateranije, uba ugerageza kwihutisha igihe cyo kuzana indabo ku kimera ndetse no kongera ingano y'amababi n'imbuto. Ibyo tubikora ngo bizatume tugira umusaruro mwiza. Floraison, la taille des feuilles ou des fruits. On s'amuse avec ce genre de choses afin d'obtenir la meilleure recette lumineuse, celle qui fera pousser les plantes selon nos désirs. Ibi bisobanuye neza ko ushobora kugena ibara n'ingano y'inyanya uzasarura bitewe n'urumuri wazihaye zikiri mu murima. Mu mirima y'imboga zo mu mazu mu bihugu byateye imbere haba hasa no mu tubari cyangwa se mu mazu y'urubyiniro kubera umubare munini w'amatara yihinduranya. Uyu munsi ingano y'ibitunga igihingwa, ingano y'urumuri rwo kugiha n'uburyo bwo kurugiha bishobora kugena umusaruro igihingwa kizatanga ndetse n'uburyohe bwacyo. Uyu munsi guhinga ni akazi kavunanye. Abantu benshi ntabwo bifuza gufata isuka. Gusa igihe ubuhinzi buzaba bukorerwa mu mijyi, mu miturirwa, abantu badahinga mu butaka, bahingisha mudasobwa kuko ari ikurikirana byose aho guhingisha isuka, ibimasa cyangwa imashini, iki gihe benshi bazakora ubuhinzi. Imijyi izaba yuzuyemo imiturirwa isa n'imitako. Urebera mu birahuri ukabonamo imbere ari icyatsi kibisi. Ibiri mu miturirwa bizajya bikura ba nyiri kubihinga babireba. Ikindi, nta kwanduza ikirere n'amazi bizaba bihari. Abakora imbata z'amazu n'abategura ibishushanyo mbonera by'imijyi hirya no hino mu isi uyu munsi barimo barategura uko imijyi yacu izaba isa, tuyituyemo, dukoreramo ibikorwa bigezweho kandi tunayihingamo. Nansoreje iki kiganiro. Ushobora kwandika igitekerezo cyangwa inyunganizi kuri iki kiganiro kuri page ya Facebook Isango Sobanukirwa. Nitwa Ismael Mwanafunzi, nari kumwe na Airtel. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza. Quand soudain, c'est l'explosion. La puissante radiation brûle la couche supérieure de l'atmosphère. Ubwo ni ukuvuga ko utazatungurwa n'uko imyumbati n'ingano by'ahazaza ushobora kubitera rimwe ubundi ukabyara umwana akarinda agira imyaka 20 ikiriho, utarongera gutera indi, usarura gusa kandi buri mwaka. Is one of the most recognizable in history.
But why are such important images so grainy and hard to see? And we're getting a picture on the TV. You had a good picture, huh? NASA claims it's the result of 1960s technology. wari uzi ko mu myaka miliyoni 65 ishize ikibuye kingana n'urusisiro cyahanutse mu isanzure cyashwanyukiye mu muhora wa Yucatan? Iturika ryari rifite miliyoni 100 za megaton. Mu kwisekura ku butaka cyazamuye amamiliyari y'ibice by'amabuye mu kirere bifukura umuri rw'izuba. Bivugwa ko iri turika ryaje no kwangiza ibimera byinshi cyane, byaba ari ryo ryateje izimira ry'inyamaswa za dinosaure. Isi irakomeza guhinduka uko bwije n'uko bukeye. Igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka. Haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi, byose bikiyongera ku mpuha z'intambara, kurangira ku isi no kugwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo, kimwe no kutavugwaho rumwe kw'inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro Sobanukirwa kuri Radio Isango Star 91.5 no kuri wa3.isangostar.rwa. Airtel, kuko u Rwanda rukwiye ibyiza.